Cheetah Magic. Ari ndujya ndi mu nyiko sungu waru arurega ninde warega ariko cyafata ku mavuta ukikiyemera gaga yaramuhembaga gaga yamukubitaga umufungo kizanamo inzara erigafata ku mavuta n'umukene ntabwo ufite ubwoba ko nawe azagufungishije ubwo yatangiye kuvuga ko azakujyana indera subwo ari ubwa mbere naba ndishe yaramagara ngati Brian ndashaka ko dutwika iyo voice note mana mbabara nsanga nyifite bataza kuvuga ngo fata ndi kumubeshyera ngo yari indirimbo ya Karfani none fata ku mavuta ko amabanga yose ugiye kuyashyira ntabwo ugiye kuyashyira jamara ikindi kandi ni inshuti yanjye mu buzima busanzwe couple yanyu irakomeye idakomera hey none kwara batangiye kuyigirira iki na wundi nifata ku muhumetsi yeka ngubwiza ukuri nakubeshye urukumva ariko se narinze kujya kubereka ibyanjye nafata hano kuri telefone nahabazanya agashengo kurukuta Nuza akazi kawe mu gihe uri gukorera mu rugo hamwe na internet ya Mango 4G. Mango 4G, truly 4G network. Cheetah Magic. reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ubana natwe kuri Cheetah Magic TV. Nizere ko umerewe neza, nizere ko weekend wayitangiye fresh, nizere ko Friday ari ibeze fresh. Nitwa Julius Cheetah nkuko musanzwe mukurikira ibiganiro byacu kuri camera cyangwa kamera. Turi kumwe na Aniseti umushushu be cyangwa umusheri wa DJ Brian. Umusheri wa Aniseti meze sha Aniseti cyokoza Aniseti ndagushimiye arandemeye Aniseti Petit Mtsingi zingahe sha nanjye nambaye njajwa sunuko ndi mvuga asubumbe vuge sha mana ako Anise kucyungura inzoga za make usigaranye balance nyinshi amafaranga afite kuri mobile money nukuri kw'Imana Anise afite amafaranga Anise naga ari byiza nukuri ukoze mu nyahereza yongera ungurira izindi nk'izayinguriye n'ubundi ntagiko uyu munsi mu gitondo nibwo namenye ko ari kuwa gatanu nari ari kuwa kane cyangwa ni kuwa kane n'ubundi uyu munsi ni kuwa gatanu ariko telefone yanjye itari kubye ni kuwa gatanu ni DJ aba ari umunsi wo gutwika aba ari umunsi wo kwihereraho ku bantu aba ari umunsi wo kuvugisha ukuri no kuvuga ibintu byose ukuntu ibintu bimeze aba ari umunsi wo kubabwira ahantu ibintu mugomba kubihahira ego ku mana yanjye wemba honyine muri Kigali hakora delivery umva honyine n'ahantu habiri ubu ngubu nahangaha n'ahandi ndi bubabwire ahambere ni muri DJ Brian Store Limited hano rwose dufite umuntu uderivaringa ibintu byacu afite badge ni ibintu biri kiriya urukumva ikintu cyose wifuje tukikugeza ahantu uri n'aba diaspora bari hanze bashaka guhahira abantu inaha wenda nk'imiryango ibabaye baratubwira tukabahahira tukabaherereza ibintu nimero ya DJ Brian mbere na mbere kugira ngo tuyipininge yego nimero n'ubundi baraza kuyibona ku cyapa ni 0789 177 121 yego niyo nimero yanjye ariko niyamye umuntu wayifata nyandikira ubusa byibuza mbere yo kunyandikira umbwira ubusa ca kuri momo nurangiza unyereke screenshot ubone kunyayaguza aho navuga bugake aba diaspora batereta bo bakoresha word limit abakoresha cash app baca ku muniganje twa Olivier nzaba cash app mujye muyanyweza na yanyoherereza Dese cyo kubura umu diaspora utare kuri fungo umu diaspora egari fungo kandi aba diaspora baraheza byo afite amafaranga aba diaspora bimbeba hari yamamagayejo budirimiraanesha umutwa kuntu kuri Imana igi ukuntu nge nkunda aba diaspora birambabazi bavuye mu mwaka basebye ubwo ibiramamagaye agatuza yakanditse na agatuza se nimbavu nsa ubwo ibiratangiye imbwira ubusa ngo urabona ngo aba diaspora ngo bari inaha ngo nta kintu ngo baba bafite ngo beshi ngo nimbwa ngo zirirwa ngo zikora ngo ubuzi ngo bwanda gaswi ndamubwira rero wa mugabo we sibyo wowe simbizi kuko nawe uri kumbwira nkiye kuri umu diaspora ko yaramagaje imbere yo hanze ndamubwira twebwe ibikorwa byacu byinshi biterwa inkunga nawe ba diaspora kuvuga sinibaze rero kuri kumamagara unsobanuye iby'aba diaspora ukuntu ngo bakora ubuzi bwa fake kandi nawe uri umu diaspora uraratangira amaza ngo ufite umuntu mukundana narambwiye mva nkubwire kambi guteguze ngiye kubroka n'ikindi gihe nta ahubwo ni wowe mu diaspora w'imbobo mbonye uri kumva ko aba diaspora ni bo bantu baba bari seriye n'abantu yubagejeje igikorwa cyo gufasha ababyumva vuba sibyo
ni abantu nyine niyo usharinze ibintu byawe bagutera kuraje avuga ati Brian yes keep it up nyine akakumvisha ukuntu ibintu uri gukora ari sawa. Yitwa DJ Brian, ni umukobwa ukomeye cyane w'umu DJ hano mu Rwanda, cyane ko ari no kwagura imbibi hanze y'u Rwanda. Mu minsi ishize ari muri Tanzania, muri ni Dar es Salaam cyangwa ni Dodoma? Dar es Salaam, kugira ngo yagure imbibi ze. Muramumenyereye haba kuri radio cyangwa mu bitaramo bitandukanye, niyo mpamvu twamusuye hano mu iduka rye. Mu minsi yashize rero umu DJ wanyu byari bikomeye cyane, nabonye ama video wakoze n'indi foto kugaragaza uri kwa muganga. Nari ndwaye mbanza kugira ngo ni corona, njya kwa muganga barampima basanga ni malaria. Basanga ni malaria, namaze imiti ya malaria ntarwiyambitse, nkumbuye peti bitsingi nenda gupfa. Napfuye kubona ikinini cyanyuma gikojeje mu kanwa, bwakeye nkwa. Ndashimira Imana ko nakize. Ubu bari baziwe ngo ngiye gucishe ni we uzwa. Hari umuntu watumye nyiravuba, hari umuntu wanyandikiye kuri Instagram ngo wakintu uyaba wapfaga. Nasomye iyo message, sibyo? Nari niryamishijwe narembye, nahise numva ikintu cy'imbaraga kije muri nge, numva kurwara ntago ari ibintu byanjye koko pe, numva koko kurwara egari gupfa. Nuko urwaye bwawe rero hari abakwifurije urupfu bati abantu bajya bakuvuga kuri Twitter abantu erega abantu mani ubundi reka mubwiza ukuri, izi social media dukoresha hagomba gushya. Niba abantu bakuvuze nyine ubwo nuko ni gahunda neza ushaka bajye birwa bavuga ngo ndumwana ujye ubona ndumwana mwiza ku buryo bamvuga ngo ndumwana mwiza. Nyine ubwo ababizi ko ndumwana mwiza ni abantu banje nyine n'ubundi duhorana wenda cyangwa se wenda bo tugerageza kuba turi kumwe cyangwa se dufashanya mu buzima bwa buri munsi. Jamari warabizi kuri umwana. Jamari ni inshuti yanjye, Jamari ni niga yanjye, Jamari dutuye muri quartier imwe, Jamari ikindi kandi ni inshuti yanjye mu buzima busanzwe. Couple yanyu irakomeye cyane. Dakomera. Hey none bara batangiye kwigirira iki? Na wundi nifata kumuhumetse yeka ngubwiza ukuri nakubeshye. Mana mbabarana kubanza umbaza ibindi ibyafatawe. Kwagiye kukujyana Indera. Nabyutse mbona reka ngize ukuri. Mana mfata ku mavuta waho bigeze mufitiyemo. Fata ku mavuta kuva bamupfundura ubwonko. Byanga byakunda urabona iyo mu mutwe ufitemo ikibazo uhora ubona no muntu buri yuri Indera. Aho urabona yuko nabandi ari abasazi. Nuvuga ngo umusazi abasha kubona ko na mugenzi wari umusazi. Nakundi nyine barababona yuko ngiye byajaguye uri kumva, kandi urabona mu byukuri ngiye fata impamvu ukenshi ukunda kubona ngiye ntanashaka no kumuvugaho ibintu byinshi, aracyarwaye. By'uburwayi tubigaruka mu kanya, reka mbanze mukubazeho. Brian uti mu burwayi hariko byagenze igihe kiragera urakira, hashize amezi atari make ashyize cya gikundi cyanyu cy'abana bo mu bakire bose ko ari imbogo ari ukubeshya ngo ni iki. Hari byinshi yabavuzeho. Ubundi ikibazo hagati yawe nafata ku mavuta cyangwa se cyakabaye umwuka mubi cyatangiye ryari? Mani ngereka mubwiza ukuntu no wanagusetsa ukuntu ufata ubu none hanakwereka message niwe deruka kuvugana anyandikira na message ngira ngo zanyuma mfitemo nizi. Fata nge nta kibazo dufitanye, sibyo? Fata ku mavuta ikibazo atakuvuga neza, ntago yamvuga neza, wenda sinzi n'impamvu njya darika tanamvuga neza. Ahari nuko nanjye wenda keshi nta kintu kiza cyafata giye ari ku buryo wenda nanjye ndamuvuga neza. Kandi ikindi fata impamvu kereka numbaza impamvu yaba yaravuze ku bana abana bita abana mu bakira akavuna avuga ngo ni imbobo ngo nuko tubageraho. Yo nashaka kumenya hagati ya Brian na Fata byatangiye gufata indi ntera ryari? Nge nta yindi ntera, nge ntabyo nzi kuko ngiye kugezana n'uno munota nta kibazo ngiye mfitanye na Fata ku mavuta. Erega nta kibazo dufitanye, ahubwo kwa kundi umuntu bumubona no kuri kwe biraryana nyine. Kandi ikindi giye Fata ku mavuta ntagiye kumuvuga ubu muri ya misi nabonye baramupfunduye mu mutwe. Nibwo natangiye kuvuga mvuga ati Fata mwamuretse abantu bari kugenda bamuvugaho n'iki ko mubona kirwaye. Nabivuze kusibe namwe ati Fata aracyarwaye, sibyo? Fata aracyafite ikibazo mu mutwe, bamupfunduje itafari ntago kurawa ntago mu mutwe ntago si bamupfunduye yashyizemo tentire, hariyo wari wasubizamo ni hari igipara buri hari unanafatishaho n'icyuma hafataho na sumako ayisoya tugadi. Fata ku mavuta niyo mpamvu mani ngewe
fata ngewe nukuri gaho mbwira niye mpamvu ikomeye yatumye yataka abana bo mu bakire bose nta n'umwe reka nkubwire nge ukuntu nabiketse nabitekereje nkurikije n'ibibazo iminsi bivugwa cyafata rero ntikinakunzwe kiriya kintu gifite imyaka mana yo mu ijoro nge sinzi ikibazo afite ni ukuri fata akuzufata yabaye iki cyafata nge nta nubwo nari nzi idiri uzaje nge nabimenye ejo bundi yuko fata biwabo nge ntabwo nari mbizi meruka nigera kumva ngo yakoze igikwe ariko nyuma tuza gusasi igikwe nyine urumva fata kwiyerera ku bana bo mu bakire ngewe ntabwo nigeze mvukira mu muryango wo mu bakire ariko narihirinze sibyo kugira ngo wemere ko nawe aba yaremeye mani ngewe reka nkubwize ukuri mba narihirinze nkabibona uyu munota cita sibyo ngewe iyo ntekereje ngo ndarya iki ndakirya ariko we ntazi ikibiriti ngo kigura ngahe urukumva ariko se narinze kujya kubereka ibyanjye nafata hano kuri telefone do yatangiye ngo kiri gute buretse se gato ubu yararimo arambwira ngo abanshaka aha dore ngaha ubwo ngubwo sinzi ibintu yari yapostinze ngo ari kwiherera ngo aha yari yashanutse ngo kuri wa mugabo ngo ni Mike Karangwa yamutogosongo yanditse ibintu ngo byicimi byiwe ngo riba ngo cyamushanutse ubundi ntago araba tayari reba ukuntu yahise anyandikira soma uzi gusoma soma ariko yaranditse ngo kirabarenga ibibande se asize message aryo urayazikururara yaranyandikiye ti abanye nanoneho kirabarenga mitamwandikira nanjye ni baraje bumirwe pe ngo ubu nta guheza mitamwandikira ni twarahejeje bifatika ubu ni ukwirwana uyu si ngeso ubibona ngo ni ukurwana inkundura kandi ndamwandikira ni kabisa ngo ni uguhera ku maniga yiyita abasaza urumva mbadambwiye ni abo nibo tugiye guhangana mu kibuga bakabona ko natwe underground uwo ninjye uri kubyandika noneho turenzemo ni ukuri ngo ni aba legend ngo legend ni iki ariko abasara bagiye ngo abagiye kundega urukumva dore message ze zanyuma ninde ari kuvuga bagiye kumurega ntago nge mbizi sinzi wo bagiye ubwo yavugaga hari ngira ngo ko Mike yamujyanye muri libre yaba yaramujyanye ngiye sinzi rega nyirago nge ntago nigeze nkurikirana ibintu message zanyuma yeruka kunyandikira komazo ibya I love this game ubwo ngo twari twamuvuze dore rero ngewe uyu nguyu nari nzi yuko ari nka nyina wabo uyu nari nzi ko ari nka nyina wabo ngaho je nari nzi ko mana biwa none se ngereka nkubwire niba bavuga ati umuntu akomana kamubwire kukurira ku bana bo mu bakire mani twebwe ntaribi ntago tubayeho neza cyane ku rwego rurenze ariko turitonze bro niturya neza cyane bikabije wenda ntitunajya n'ahantu harenze cyane ariko ubuzima turimo buratunejeje kuko turihigira fata ku ntoryi ajya buretse gato usibye kuri flash akora arya kuri flash ngo mani fata ku mavuta uyu munsi na postinze akantu mvuga kuri fata ku mavuta ndakwinginze ujye kuri status zanjye urebe caption z'umuntu wese uri kumamagara uri kumva umuntu wese uri kwanya ibintu byose abantu bose banyandikiye nabipostinze cyafata ntago gikunzwe bese nitangira inzoga mu bintu wavuze bibahangange na insanzwe mpanyura gusa asanze nta condom zibamo kandi harawo wazemereye izi ngizi ni tekawe ubu haba haje ingagara igiye kuzitana kujya kunywera mu rugo utansubije cya condoms condom wese nakubwiye ngo wamaye condom nkavuga inzifite ko rero uravuze ko zo ziri hano hafi nkambona no mwana hari umugore waje hano ejo bundi w'ingagari araza aritoratozwa ubwo yari kumwe n'ikigabo hari mu modoka ikigore nyine ubona yuko kiyubashye abaraje akose umwe ni nyipfundura ndayihande ndayigabira ndera
kagifungure kugira ngo nyibereke hoya jamari se kubera jamari abazifite jamari afite ama package menshi ubwo umugore araje impamvu twazishyize ari ahirya ubundi zabaga hano noneho rero zabaga hariya noneho rero umugore arabanza aracunguriya arizengurutsa nyine ngewe mpita mbibona ko afite nyine ameze nk'umuntu wabuze ikintu afata ndamaza ni setanti urashaka iki ngo ngiye aba ningiye ukiguha abarambwiye ngo nyine ngo Bria ngo shamana we ngo wahora n'iki ngo ko mfite ngo umwana wananiye ariko ubwo nkabona ari kurunguruka none nanjye urumva ndi umunyamatsiko bituma buretse se wumva ngo ibyamunanije umwana ngo umwana ngo yaramunaniye ngo umwana we nyine ngari gukeka ko ngo yaba ngaryamana n'abahungu ngo none ngarashaka ngo kumugurira ngo twatuntu ariko nkabona gifite ubwoba nkabona cyabiza ibyuya ndavuga cyangwa nizawe ndamaze ikintu cyangwa nizawe ngo yewe ngo yashago yabirango ya nukuri ndamubwira rero ngize niwe wanyisabye arangata ati dore ubu ngubu naje ndazenguruka ati simba shaka guteza umwana wanjye abantu kandi umwana simuzi nawe simuzi abarazungurutse niko kutubwira ati rero muzashyira ariya umuntu anazishaka ajya zifata wenda umuntu aza kwazi kwereke ko yazifashe umwishyuze atari ko hano rwose hari umuntu ushaka kuza hano hahagaze abantu akaranirwa kuzifata ni muri urwo rwego rero twazijyanye hariya ziri kuri kariya ka etajeri ka 3 ntabwo ziri kure cyane utagafungura wenda gafungura tubaze tuvuge kuri cyafata kunuza tumaze ntabwo birangiye hanyuma rero umbwira uti wowe waketse ko ari umupango rero apanze kuzajya bavugaho ariko fata ku mavuta ikintu cyo mwabanza kumenya fata ku mavuta ari kwamamaza ngo alubumu ese urabona na alubumu kandi nk'inshuti yawe gaga ariko ibiki gaga ari umusuda kurikirana ibiganiro bye iki se ubwo nizo ngizo gaga ariko vuga ngo nibagure kuri Spotify cyagiye kirihererana nasubiza undi mwana imizigo ye cyangwa se kirego mama gaga afite impano gaga zaririmba n'izindi nyinshi umva ngo banteye rero ngo ikiganiro yakoze hari DJ witwa DJ Theo arahari n'ubu ngubu twamuhamagara live ngo cyagiye kiravuga ngo niwe ngo wama ngo hari ahantu yarafite ikiraka ngo basafi bagifite akabari we na Riderman ngo kwirebero ngo yajyanye ngo aba DJ b'abakobwa ngo nanjye njyanamo ngo kandi abo ba DJ umuntu watutwaye yari ngewe n'uwitwa DJ Fabiola twajyangwe n'uwitwa DJ Theo mu gitondo twavuga yavuga ati ko se nyindi kubona ikiganiro cyawe nafata ku mavuta dufata ku mavuta icyo gihe mujya ariko mbaza ndamwani fata ku mavuta mu mwihanganire nta gisarabwayi ryo mu bwonko bwe arahumeka nta mutuza arabona ubwo abarongera aravuga ngo ngiye ngo Brian ngafite ngo depression ngo yuko nyine ngo ntagiye muri timu ye wo kabyara ku mavuta yavuze ko ari nacyo kigutera kuvuga gutya ngere gafata ku mavuta ntacyo muvugaho fata ngira agahinda k'abantu bamuvugaho ukumbona araga nge fata simuvuga fata ngira agahinda k'abantu bamuvugaho batazi ko afite ikibazo nese fata ku mavuta niba acyambara ikariso za mwana ume sibyo narabyumvishe ngo yambara ngo yarahennye ngo yarunamye ngo babona yambaye ngo zanuza za mwana ume zemwe zitwaga cupi uri kumva niba uyu munota n'abana b'urwaruka barimo barambara amaboxa ya nyine rega nanjye nambara amaboxa man akambara za Calvin Klein uri kumva akambara amatiyayi ngo yanjye ubumba nambaye boxer nese ushaka nyereka abakiriya uwo yareka ava muri ayo umuntu wereka ngo bazi ko wambara boxer wambara mwana ume ayisoya to God ubu kuko fata reka tumuhaga hiti uri kumva Arsenal nimba fata cyambara izo boxer sibyo fata kabatazi ni sukari kiruko kigura fata ukabutabubaza ati ngurira umugata abazukura we abyuka kuri nyine ubona ameze nk'igipurizo abyuka nyine abyuka arya akabyukanywa urukumva bakamubwira nyine ngo ntazinga amazi ngo nangahe bro uzikaje bundi gihe nishyuye facture $45 wari ubizi by'amazi gutumye umuntu nk'uwo nguwo winjagatira uri kumva avuga ngo ngo abana bo mubakira akabahumeka ubona twebwe ndishyura facture y'amazi broski sibyo iyi nzu nkoreramo bro ndayishyura sibyo ntago nyishyura amafaranga ari munsi y'ibihumbi 300
sibyo iyi wanjye ntuyemo ntago nyishyura amafaranga ari munsi y'ibihumbi 250 sibyo ibyo si icya kabiri ayo mafaranga yambare mfite umukozi mfite abakora mfite n'abakorera mu rugo abo bose n'abantu bakeneye amafaranga dukeneye kurya mu rugo iwanjye nyeneye kugaburira abana bari muri Brian Foundation sibyo ushobora kumbarira uwo mufungo ku kwezi usohoka muri Brian nibura amake miliyoni uhita ungereranya n'umuntu uri kumva ubyuka ibyo yarishyize ibicu uri kumva wakabyuka akabyuka abona umugati ntazi uwaho yavuye ntibura gufata nk'uri kumusebya ndamusebeje ngiye n'ijye wabivuze ejo bundi nta kiganiro cya Jamani ariko se reka nkubaze nashaka muvuge ajya agiye imbere ya kamera avuga ngo Rocky nta discipline agira uretse kwanza gato ugiye kubigenza ute ntawe reka turebe fata ku mavuta mwamuretse fata ngenda mwumva kubera yuko ararwaye siwe yavuye kuri telefone fata ku mavuta uhamagaye se ninde kope ngirange man ngewe mbyuka mu gitondo nta mahoro mfite mvuga ni se ibi bintu byose ngomba kuyishyura kuri uko kwezi birava hehe ukangereranya n'umuntu uri kujya kwifotoreza ku bipangu by'abandi aricaye muri jaride y'abandi ngo kimihurura ngo hari umuntu ngo urakwereka iwe se azi abagenda nk'impumyi bura ntazi nuko aba yarahageze wabona agenda ikindi kandi arigana ubu noneho ngiye fata mu ntago nshaka ukamumenera kuko nkamumeneye namuhera mu bworo bw'ikirenge kuri ziriya congo aba yambeshe n'ubukositimu bwa turuwasa urumva buretse se gato suzi televiziyo yitwa Isibo na flash suzi ikiganiro ba Philipita na ba Irene bagira aro aha sha sira hano Jama ubu tuvugana ndi kuri Chita Magic sibyo ndicaye sanze ku mavuta ngo yarayanereye mbabara uve mu muhanda wo kabyarawe nabuze aho ntura agahinda mbabarire gerayo uri kumva noneho rero ngo yarayanereye ngo nge ngo banjyane Indera ubu ngo bwarajaguye kurya bamupfunduje itafari ubwenge bwe niburagaruka noneho buretse ikindi uri kumva ngo sinzi n'ibyagaga harya gaga sumuzi ndamuzi gaga wa undi cyacyuki ngo afite indirimbo ze sinzi naho yiyemeye ngo yatujyanye ubwo no kurnya kuri Rocky abariherereye ngo abana bo mu bakire ngo ni imbeba ngo nabo mu biraro Jama noneho nge navuze narushye kuko fata ku mwaka ariko fata banza atera n'umwaka usinkubeshye ngiyewe kubera iki mano wo yafata Jama mbabara ngiye sinkubwira ngo fata ku mavuta ngo umumanukire ngewe naho wavuga ikintu kimwe cyonyine uzi kwifata ku mavuta nkakupa kuko fata ngiye aranzonze yewe rero ikintu cyiza nakwereka ndaje kwanza mbere yuko avuga ngo Rocky ngo nimbo mwereke ifoto yafuye kera mfite fata ku mavuta arimo arifotoreza kuri Rocky amwaka ifoto amwaka ifoto genda aje nyokohereza none ngaho kuri WhatsApp uri kumva ikiri navuga rero kuri mugabo ariko nanabivuze ejo bundi kwa Irene navuze nta n'impamvu yo kuvugana n'umuntu umwana ukibe wawo nibyo narindi kuvuga navuga ni twebwe ko twihiringa tugashaka amafaranga dutunga nta ribi tugahangayika nabirenze ubwo nibwo bukire bwacu ko nta wundi dutegereje uriye ubyuka mu gitondo akajya kwifotoreza ku bipango by'abandi ntazi n'ukuntu yabigezemo ngo ni umwana wo mu ngagari man ubu ko rero biveze ngiye kumbona n'atipe burya ihita kuri kiko usibye navuga ubundi urenge basakuza abona ba mu rugo atazi no isahani arira amafaranga bagiye cyo navuga uri umugabo ntabanze byibuza abanza w'umugabo iyo urya ibiryo by'ubuntu urumva uri umugabo nyara uhagaze
mu kajori ese jama mikorojeni ubona bizarangira gute none se ntabwo wumva ko niba bamutunze kuriya akaba afite amagambo ameze kuri umva atarahindutse umugore umugabo wamurongoye nta nubwo arajya mu itangazamakuru ubwo ni ukuvuga rero niba avuga amagambo kuriya kandi nta kimwe kuri we mugore uri mu rugo ataba umugore se none se shariko mana cyokozama guhera uyu munsi wenda usibye live ucobora gukora jewe sinavugana n'umuntu unyara mu kadobo jamais de tout none ejo naramufashe jama uba mubwire none ejo naramwifatiye uri kumva kumbi mani aba yiyemera ngo abanyamakuru ngo bamamagaye ngo bakorane ibiganiro mani numvishe voice note 5 ari kwinginga umunyamakuru ntago namukubwira wenza mukubwira we turi kumwe uri kumva ari kuvuga ngo mva ngo wamba bari ngo kareka mani ngo tugakongo giye ngo nkaza ngo ngatwika ubu se reba igihe fata ku mavuta uskonye nyizi kita ngo fata ku mavuta ngeke engo boskizo ngeke engo fata ku mwaka fata ku mumetso ngeke engo kasitumbonye iriya mbobo gusa uriya mutipe nakomeze yogereza ahubwo se mbere yo gutanga ibigano waje koza abana bo mu rugo bamusigiye umubyeyi oya aba yabirangije sha ibyo ngibyo nago yava umva ibyo byarabizi none se waburya gutyo jama uwaye waburya gutyo uri kumva umeze nk'igipurizo bahaze ugomba kuva mu rugo wameshe amakariso iyo no wumvisha ko yambara mwana wume cupi aracyambara ikariso zanditse Arsenal ngo ngurubi shaja mareka mwihorere shamba barira ubyihorere gusa buriya ariko jama nanone reka nkubwire ikintu kimwe twihangane wenda uyu munsi naho ejo yadusubiza mbabarira umuntu umeze nk'umukozi wo mu rugo uri kumva ugimeze nk'umukozi wo mu rugo ukiva mu rugo yogeje amasahani twe tufite abakozi duhemba bro ucyoza amasahani akamesa izo cupi n'iza bosi we uri kumva ibyahi by'abana akamesa yarangiza agakoropa akanakubura yarangiza agakubitamo agakositimu bamuhembye akaza mu biganiro nawe turimo turakabye noneho biriya ntabwo ushaka kuvuga bayiriwe wabwira abanyamakuru ngo mwamba barenga mukama ikiganiro ngo ngatwika uburanga arimo aratwikira ngo afite alubumu ngo igiye gusohoka noneho mbabara ugende kuri iyo akawunti yiwe ngo agiye gushyiraho ngo iyo alubumu undebere yaragiye agura abaforowazi murakoreka mbivuge mu kiganiro uraza kubyumva buretse gato bafite ngo abantu gapaginga umva bafite ngo nicyo ngo wita ufata DJ umuntu byose bitunga gute ngiye kubivuga ego mana yanjye ngo buranga afite ngo fata DJ ngafite ngo fata roji ngo none ngo na famille ye ngo yitwa ngo niba ari ngo fata kunkira ariko ari kiganiro yabivuzemo we avuga ngo umugabo uri umutunze mari size mutari cyumvishe neza ariko nta kintu yavugana n'umuntu witwa ngo ni umugabo unyara uhagaze agifata umukubuzo jamais de tout usangira igikoma n'abana babo ngwiki bari gupfa n'umugabo uri guswana n'abantu bapfa gusa gukomba isafuriya babo umva ubyukira ku mushyushyo saa sita nimugoroba ibaza umushyushyo ukajya kumena akajori abaho ibaza man uzi ko akajori na nyogokuru ngiye gupfa atakikanyaramo ayisoya tugade nyine nese umva cyakire ko umuntu ibyo mubwira buri uraraga bashaka umukozi ahari ibintu byose agomba kubikora nese yahembwa costume gute umva mbabarira umva dusubire niyongera kutuvuga twajya tuje kumushyingura shaka bisi ubona no kuza tugiye guterekaho indabo tugiye guterekaho indabo urumva kabisi nyuma none tubara guterekaho indabo tuzagaruka mu kiganiro tuje gukaraba cyokoza ariko shana none tutaramukaraba ntago twamureka ariko mwaretse tukamwuzuriza amana abantu akeneye kuri fataloji iri album bagiye guvuma ni mumureke tumuremere man
murema ariko yabisabye neza sema ariko reka nzibanze mwereke iyo foto ndaje yukoherereza yifotoreje mbabariro yinyoherereze nyereka abantu bo kuri cita arimo arifotoreza ku cyamamare none ubu ngubu arimo arakirya kivuga ubugambo iyo foto ndaje yukoherereza ubwo nawe abafana barareba wifotoreje ku wundi sawa gira vuba nako abafana kuri Chita Magic sawa mikrojeni hanyuma Bria Jean Marie avuze ko ikintu cyitwa fata DJ ngo iyo rebo yaraguhakana yuko ngo yaraguhakaniye ngavuga yuko ngo ariyo yambabaje afitemo harimo umukobwa witwa DJ Tatiana hari n'undi mu DJ witwa Nimbari Drizzy wagomba kujyamo birangira fata gukati fata ku mavuta ntabwo yankatiye kuko icyo gihe yanaje iwanjye uwo ndi kwihanagura utwunzwe ngo fata ku mavuta arakurishije ariko nge yanandiza amani erega nge mufitiye imuwe erega nge ndababaye ku bwa fata amani ntumbone gutya kuko fata nge ni inshuti yanjye kandi nge biramvuna guhomba inshuti kubara n'inshuti yanjye yabifitiye ibibazo sibyo niba ameze gutyo mu buzima bwiwe atarabasha kwiyumvira byibuze ngo abe yanakodesha n'inzu ya 5 ngo yumve ukuntu 5 bivuna ku kwezi broski birababaje biteye agahinda ariko uzi kuba witwa ngo uri umugabo waragiriwe amahirwe Imana ikaguhezagiza ukabunyara uhagaze utazi n'ukuntu gazigura na kamakara Chita ubu warya wicaye ubu no kuba uri ahangaha Kicukiro waje kundeba kari uko ukeneye amafaranga kugira ngo ubeho warangiza nukaza ukegeka ipfufu hariya ngiye nukuri nge narababaye Imana inshuti yawe album yarayikumvishije ngiye yigeze kumamagara ngira ngo kuri album ye muzumvaho ngo umuhanzi nuza wa muraperi witwa Kalifani yitwa Kalifani Mama mvuze Kalifani kuko iyo ndirimbo muzanayisangaho kuko urumva nta muntu wavuga album yiwe n'ibiriho kuba narabimenye nuko yaramamagaye ashaka ko dukorana ngo yari video umva rero kurufata yamamagaye ambwira muri iyo video kuntu ngomba kwactingamo cyeka muzabibona ko muri iyo video ari nako bimeze ko niyo seni bashakaga yaramamagara ngo ati Brian ndashaka ko dutwika iyo voice note Imana mbabaransanga nyifite bataza kuvuga ngo fata dikumubeshyera ngo yari indirimbo ya Kalifani none fata ku mavuta ko amabanga yose ugiye kuyashyira ntabwo ugiye kuyashyira hanze ntabwo nyina mushiranze ko n'inshuti yanjye fata ku mavuta inshuti yanjye ngenda namukunda ntari birye gusa nuko atarakira ariko ndabizi ko nakira fata tuzakomeza turi inshuti fata tuzakomeza turi gengo none ubwo niba muri inshuti akaba ashaka kujyana indera yamaze gufata igitanda ubwo urumva ko ngewe baba yamamagaye nkanatakara ahise amagara ngo watakama ababwira ibintu nyine nkavuga si umuntu utarakira nidukorana bikajagura none siko bari kukwiyegereza ukamwitaza nago kandi wumva ngewe mu kiganiro agenda avuga ngo nyine impamvu ngo Brian ngo nuko ngo ngiye ngo namwangiye buretse wumvere nongere none kiri kumfata mu nyo kiri kunyinginga Brian watakaye gaceze na buretse gatoya nubwo barakuri gucage reka nze ndaje nyi playing nkumvishe iyi album yereka mbe nyivuga mu gihe telefone yanjye itararangiza ndayirestart album rumwe mu bayigize reka ntago nigeze njyayo yaramamagara ambwira ngo arashaka ngo dukore ngo mu ndirimbo ya Kalifani ngo ndi kwactinga nyine ngo nka boss ananyoreza amafoto ndaje ndabikwereka arambwira ati ndamwese nzaza nambaye gutaranga tugomba kuza wambaye nka boss kuriya nyine ujya wifungana n'abinyoherereza arambwira tugomba kuza wifunze kuriya ati wowe uzaba uri gukina muri casino uri kumva ati nyine nk'umuntu waje gukina nyine engana w'ingagari uri kurya ibiceri by'ingagari uri kumva ndamubwira noke ntinari birimbo n'umwanya nzaza ubwo rero nyine mbona telefone itarafunguka rero kugira ngo tubyumve ejo bundi yavuze ko mu kiganiro cya Irene yabwije kuri Irene amubwira ko afite za contracts afite n'ibindi byose uko bagiye bakorana ko ni contract we na boss we ahantu bakoraga hariya ngo we na boss we bamamaza basagira nyire n'abapeti babo bafite n'abapeti beza we na boss we bafite abapeti beza contract ye na Gaga yavuze ko bizarangira Gaga nakomeza
kubikinisha zamujyana mu nkiko ari ndujyana ndi mu nkiko se ngo arurega ninde warega ariko cyafata ku mavuta ukikiyemera gaga yaramuhembaga gaga yamukubitaga umufungo kizanamo inzara erigafata ku mavuta n'umukene fata ku mavuta n'umukene ku rwego mpuzamahanga nuko yagiriwe ubu nagahura n'ingagari wenda urukumva ikabiri kumumeneramo umufungo ntabwo ufite ubwoba ko nawe azagufungisha ubwo yatangiye kuvuga ko azakujyana indera ese ubwo ari ubwa mbere naba ndishe drip nk'izi nkweretse aho yari ari kungira drip yanyereje nazikwereka kagomije akiri kunyigira kuzi ko bitari kuvuga we yo Brian watakaye gaceze ntabwo uri kumva ibyo ndi kukubwira niyo mpamvu nari nguye ngo ndaza kuguhamagara iriya moto nayo hari album yanjye ndi gukora yitwa Fatalogy. Fatalogy ni album izaba iriho abahanzi benshi batandukanye, so ndi gufata rero amashusho y'izo ndirimbo. Mu mashusho y'izo ndirimbo rero kuri ubu ngubu ngeze ku ndirimbo ndi kumwe na Kalfan, tuzayikorera muri Casino. So twagize igitekerezo cyo kugusaba niba ingagari cyo gusaba ingagari muri Casino turashakamo umukobwa waje gukina na urusimbi ari kurya abakire no mu baby w'umubosi wifunza akantu k'agasuti nyine agasuti urumva noneho ari gukina n'abakire urusimbi muri Casino ni shooting yo muri Casino. So twibazaga niba iyo bono waye dukomera tu aya unase nyuma rongera avuga ngo ndi umusazi nese umusazi w'ingagara ari ingagari w'umusazi ariko kumva kuba dore yahise nananyoherereza reba yahise anyoherereza ukuntu ngomba kuzaza nambaye we zoominga hano bereka ukuntu yambwiraga reba ukuntu yambwiraga ngomba kuzaza nambaye Anise gutyo uri kubibona ukuri ko yahise ambwira nyine nyuma y'iyo voice note ukuntu ngomba kuzaza nambaye hanyuma indi hano iyi ni ifoto yawe yari arimo arambwira album buretse none nkumvishe rero oya cyamana bayanjagaraje nyandikiye buretse turebe iyi message ari kukubwira ibiki zamura yihese iyo ngiyo ndende cyane oya ni ibintu byiwe byo kuri Fatalogy none nyuma rero arangije kunyoherereza iki cyangwe yo drip nk'izi nkweretse tu koya ko ugomba kuba ugaragara nyine nk'umukobwa w'umuji ku rwego rwo hejuru w'umukire uri wicaye mu bandi bakire ariko umukobwa w'umugangster waje gukina n'abandi bakire buretse kubera ko ni muri Casino urumva hakenerwa drip ziri classy somehow. So zimwe rero kandi ya drip nk'izi byaba ari sawa byahatari to then tuzashutinga ejo guhera saa 4 n'akantu nk'ak'isaha imwe tugahita twikomereza uza ahantu hari Casino hari kuri RDB urenze kuri RDB gatoya ubu se kankubaze fata ku nyanya ubarambaza iki aragira ati turifuza ingagari twararebye tubona muri shooting dukeneye ingagari ariyo ewana uzaze kabisa uri kurya ingagari urusimbi uri kumva kubera ikirere utagiye iminota ibiri oya impamvu nagiyeyo bwarakengera izindi gahunda marize prote z'ibiceri ngewe reka nkubwire njye ntabwo ndi kimwe nafata ku mavuta fata ku mavuta kuri ubu ngubu niba atazi ko ikiro cy'umutanzania nimero ya mbere kiri kugura 1,100 sibyo ngewe iyo ngeze mu rugo barambaza ngo mu gitondo kwanza iyo ngiye kubyuka wonyine mfite umwana ngewe A1 niwe wa mbere umbwira ati ikarito y'amata yashize numbwira ati byashize none se mama turarya iki nkamubwira ni simbizi ariko nawe bafite niba bafite n'abafite izo nshingano uri kuvuga kandi twarangije kumenya amakuru yuko nawe ubwo atazi ukuntu bigenda ngarye abona arya fata ku mavuta nge nta kindi kintu dupfa ariko fata ku mavuta rwose niba ntakwamamarije Fatalogy yawe ndahombye itwarira ibyo gusa ikimbabaje ni ukuri ko Imana nge ni ukuri ariko se Brian tubwire
byatangiye ari kubavugaho gusa ariko biza kugera igihe bimera nk'amatiku ubuse birimo amatiku byarenze kuba amatiku se abogamiye kuri ruhande ninde ufite amatiku nta matika arimo fata turi kwamamaza fata logiye noneho muri kubeshya abantu bande oya bura kwamamaza bari mu kuri ngewe reka nkubwize ukuri cita iminsi yose uzantumira ninkubeshya uzabugiye kuma amafaranga ninkubeshya hari ikintu kindi behind kizaba cyari kinyinjiriza ntago nge najya kubeshya ngiye ngo nkubeshye ku mwana uvuka hano bacuruza ingurube mande tumande ariko ku Gitega ngo ni quartier nziza ngikome ibyamamare bihe ubu se bufata ni icyamamare genda ure kuri account ya Instagram yaguze Instagram afite aba followers ibyo ni ibintu abanyarwanda mujye mureba ibintu tuvuga ubu tuvugana ngiye Brian afite aba followers bagiye ndumva bagiye kuzirumba 50 ngewe video yanjye nkizeho ishaka no kugira abantu 50 banayirebye 50 cyane rwose pe ifoto ikagira ibyo 5,000 byanjye bya likinze cyangwa se ibyo 4,000 fata ku ubwo abana afite kuntuza ku rukuta benshi hafi 1,000 reka namusetse fata ku mavuta ubwo abana afite abantu mukurikirije 25 niko numva ari benshi ubwo zifoto y'abantu bayilikinga wenda reka ndakure yashyizeho runatavuga wenda ngo namurenganije sibyo zamura sliding hejuru sawa reka nze nyikwereke bifata ku mavuta dore zoomingira unyerekera abakiriya ubwo yatawe n'agakostimu na wa mutwe bapfunduje tafari uri ibicu afiteho like 264 ngize afite abantu bamukurikirije 125 ibihumbi 125 afite like niye nama oya ariko dihara kandi gafoto mbanya afite abantu benshi kavuba afiteho abantu 1,358 ni ifoto imaze amasaha 21 ngewe mfite abantu 49 iyi ni ifoto imaze amasaha 15 ifite like 3,350 na insights ziri hejuru sibyo iyi niyo foto nyine ubwo mperuka gushyiraho imaze kugira ngo tugane no ku musozo w'ikiganiro nihe nama ikomeye none ahangaha wagira fata ku mavuta inama nabanza kugira fata ku mavuta nabanza nkayigira ingagari zimwizera zikamukira kacyo kwamamaza fata ku mavuta aramamariza social media platforms yiheze WhatsApp akosona ntukabeshya abakire ngo umuntu azamwamamariza kuri WhatsApp reka tuvuge Instagram n'umuntu utakuziye abantu bakurikira fata ku mavuta kuri WhatsApp urabazi ariko kuri Instagram urabazi mujye mureka kubeshya ingagari aba followers benshi aba followers se ubu mu gitondo nanjye mbyuke uhita usanga mfite aba followers 400 ni umunyamakuru w'icyamamare urani Irene urani Chita urani Sabe uriya ni Yago urani Philipita fata ku mavuta uzarebe ukuntu yiganye ikiganiro cyabaye Irene cya The Choice Live naho bazanya agashyengo kurukuta shareka mwihorere dana none reka kwibarize ku by'abana by'abakire twigendera ubwo amaherezo azaba yahe yashotoye ba Rocky amaherezo yashotoye abana babera ngiyewe reka nkubwize ukuri sinkubeshye ngenda umwana wo mwera unshotoye ukasirwa kuko simba nakwiyenjejeho Rocky kirabiranya aramubaza iki wari wabona Rocky avuga kuri fata ku mavuta kandi utamuzi ese ubundi rindi umucyokoza ahubwo cyokoza afite nahita ngenda muzi abandi bo ntibanamuzi Kadafi se yamubwirwa n'iki ba Kadafi barazwi mana barana abantu bafite ibikorwa bya buri munsi sibyo bahinduranya ese undi fatagira imodoka we ariko bizaza ikibabaje rero ni ukuntu yemera akajya mu gipangu cy'abakire ngo ngwana undi muntu ngo warabifatariza ngo mu gipangu cyiza ngo kuki ngo batarereka aho batuye ntari bidutuye mu magato reka tubyemere ariko tubasha kwishyura
ubucita ngewe ubu none ngusabye ngo unjyane iwawe untunga icyumweru byakunanira none rero kubera kuba mu nzu nziza nkazajya mbyukana njya selfie wenda n'ikiganiro wankoresha nkagikorera iwawe ngo niyimutse ngo ngo meze neza najya mu cyumba cy'abakitsi wanyihereye nkazajya nirirwa ry'ubuserifi nigize umudanje njye wibera wagenyero wenda ndaryamye hejuru hari umusumari umanitseho utwenda twanjye ariko byibuza nyirinzu arampigiye sima kambwira ati we peti nata pesa zangu nanjye nkamubwira nti boss reka ntigiti ukareba umukira akajya kohereza afata ku mavuta ngakwamamariza niyo mpamvu banamwirukanye aho yakoreraga uretse uriya yari kwamamaza iki kiri kurya inkoko shaka buri uriya mukira azamaye akazi we uzi inkoko cyari yarango kiri kwamamaza cyo iki kintu kinabayeho neza cyafata ku mavuta kandi gagaravuze ngo aryaga ingurube kitazirya nyuno oya ndi kuvuga cyagiye cyamamaza ara kuri yantuza urukumva na sesusko yamamazaga we na boss we bamamaza ya nibyo ngibyo amaherezo tuzaba tuyamenya ibyo Savimbi Rocky we ntabwo yigeze avuga bavuze ko afite nanjye kandi simvuze ubusugira ndavuze uzimvuze uzi nibeshye ngavuga ngo ngenge gukora ikiganiro cyo kunera afata ku mavuta nkuko yanereye waba wumva nuguhera kuri iriya mwana wume na cupi ye kuguhereza impano ngomba kumera afata atazakomeza kwitwara nabi nyuma boss akazamwanga yamara kumwanga gasigara ariko muri uyu mugaburi uravuga nde landlord we cyangwa kuri boutique ndamuzi cyo nzi cyafite boss umwe ngo ntagaze ngo n'ukuntu inyanya zigura ubu ntabwo kizi yuko umutayirandi w'umuceri ari usigaye uhenze kuruta byabuze y'umutanzania kandi Tanzania ariyo yahendaga ntanze gift arangiye kumuremera hano harimo amatura 3 zitwa Preventa ukwihumuriza iki manano abarimo nuza reba hano harimo flavor y'imineke na strawberry nibyo imineke na strawberry ntago izingiza ari zimwe za turuwase uramuha dutatu gusa ndatumuhaye nari ubwo nzatumushyire ryari uzatumushyire anytime uzaba wagiye gukorana ikiganiro nawe uzambwiye ati Brian yarakuremeye mpamvu mbimuremeye kugira ngo ajya ahora yubaha boss we nanamuca inyuma wenda byabaye ngombwa byamunaniye azadukoresha oya ni agapaki kamwe kaba karimo 3 erega ngiye fata n'inshuti yanjye mana kandi ntacyo yakuburana fata ngewe nuko fata bayeho neza kundusha tansiyo fata umugati ngewe isukari yenze ngenda babwira ni we petit jamais nta never ariko we everyday agasukara bagomba kukabona hanyuma reka fata tumureke Brian ufite foundation yitwa DJ Brian Foundation ifasha abana bafite ubuzima banyuzemo wasanishije n'amateka yaho nawe wanyuze uvuga uti ni ibintu bikomeye ni ikintu ugomba kubingira akamaro muri societe DJ Brian Foundation bigeze he turi muri lockdown biragoye ubuzima buragoye abana bamerewe bate babayeho bate tubwire muri rusange ndaje mbivugeho banza mbabarira zooming ifoto bayereka abantu ni ifoto gutya uribibona nise iyo foto nindi uri kwifotoreza ku wundi fasha mike nganze nyizooming iyo foto urabona nindi uri kwifotoreza ku wundi nifata ku mavuta hanyuma ubicaye ni Rocky Kimomo reba n'ahantu Rocky ari kwirebera ariko nta namwitayeho Alice urayibona neza dukomeze ikiganiro nganyibwirira rero DJ Brian Foundation icyambere cyo bigeze abana bamerewe bate abana ntago bimeze neza cyane nkuko byakabaye bimeze
impamvu bitameze neza cyane ni uko turi muri lockdown mu by'ukuri ntabwo turi kubasha kubona amafaranga fresh gusa ndashimira abantu ndashimira umumama ejo hari umumama wagiye kubagaburira yitwa Jori Imana iguha umugisha n'undi cyagusabira umugisha ahantu uri yego ni umumama w'umuyisilamu uba muri Belgique n'abana be ejo twari twajyanye yari yagiye kubafasha nkashimira umuntu witwa Queen Lydia sinzi niba umuzi Queen Lydia yafashije baraba Imana y'umwijuru mu umugisha Imana hari abantu nyine baba bari aho ngaho babereyeho kugira umutima mwiza Queen yarambwiye ngo buri ko yujuje imyaka nyine buri mwaka kuri anniversaire yiwe ayifeta nyine yafashije abantu ndamushimira ngashimira n'abandi bantu ku ruhande bagenda bamfasha mu gikorwa cyo kugora barabana mbabwira bakomeze kugira umutima kubafasha ko ubu muri no minsi ntago bimeze neza bitewe nuko turi muri guma mu rugo ntago nyine bari kubasha kubona ibyo bakawe bamana kandi kutabibona niko kujya mu muhanda yego kuri Brian Foundation kuri DJ Brian Store Limited uri kumva umva nukuri cyereka icyo mudashaka ibiciro byose biri hasi twamanuye ibiciro oya ntago mbahenda ngerageza uburyo bwose nkareba umuntu ubitwara ku buryo bidashobora gufata igiciro cyo hejuru aba diaspora bahahira ibintu hano kugira ngo tubyoherereze abantu tubibagezaho hari ababa bari inaha ariko hari n'abatari inaha ariko iyo mpamagaye amanimero Anise taraza kuyashyiraho iyo mpamagaye nyine turabibapakingira 0789 177 iyo nimero niyo abo ba diaspora shaka guhamagaraho cyangwa se kunyandikira kuri WhatsApp cyangwa se bakanahamagara yego nayo nimero yanjye yego kuri Byukusenge Esther uri kumva nyambara agapfukamunwa cyangwa babatware ubupolisi bije gukora akazi kayo bije gutwara abantu batambaye agapfukamunwa urumva iyo kuri niyo iri kuri nimero yanjye kuri mobile ariko si bya mobile money reka ndi kuvuga abantu bahaha cyangwa se abantu bashaka gufasha abantu bafite nimero yabo ariko byiza bancho kugira ngo nyibahereze ko nagwa piringa nimero ebyiri sibyo ubwo rero nukuri muhaha ibintu amafaranga ni ku giciro cyo hasi tukabahereza ibintu mukeneye tukanabibagezaho aho muri yego tukanabibagezaho aho muri tukabibagezaho ibikoresho by'isuku harimo ibyo kunywa harimo ibyo kurya harimo ibikoresho byinshi bitandukanye ikintu n'icyumuntu nukuvuga ngo n'icyumuntu ngewe antumye kitari hano ndiyeranje nkajya kukimushakira ahandi ariko kikamugeraho ku gihe aho ari rero nimukomeze muduhahire kandi mwibuke yuko guhahira hano muri DJ Brian Store Limited ntago ari ngi bubikoreye ngenyine ubikoreye na bari abana kuko amafaranga avamo hano y'inyungu niyafasha bari abana mu buzima bwabo bwa buri munsi ubwo rero mujye muza guhahira hano uko mushobojwe kandi ikindi tubibagezeho munadutera inkunga munatubwira icyo tubura munatubwire ibyo mukeneye ko byakiyongeraho munatugira inama nge nkunda abantu bangira inama mukansanga ku rukuta rwanjye rwa Instagram umuntu wese unyandikiye ndamusubiza cyere kunyandikiye ubugoryi ariko umuntu yego umunyandikiye ubugoryi musubiza ubundi unutse ndamutuka nago namuhereza umbwiye ibintu bizima musubiza nanjye ibyambajije nukuvuga ko rero ikintu cyose mukeneye ahangaha mugomba kukibona kuri Instagram ni DJ Brian bifatanye rwa hanyuma rero nkoresha na Twitter cyane ni DJ mu magambo arambuye Brian no kuri Instagram no plutôt kuri YouTube gusibye ko kuri YouTube channel yanjye ntarabona content z'ibyo mukeneye mbona ariko niziboneka yego niziboneka nzazibashyira ariko ntibyabuza gukora subscribe ni kuri DJ Brian n'ubundi tugakomeza hari na WhatsApp ya hano ye kuri DJ Brian Store Limited wanabasura barabana ku rubuga rwa DJ Brian Foundation byose biri kuri umuntu uhamagaye Brian ntahita mubona hano ari muri diaspora yego hariho nimero ebyiri ajya guhamagara nka saa 9 z'ijoro ntabwo wahora ufite telefone mu ntoki ngewe umva nge nta kintu kindyamisha nta umva ngewe uyu nkeneye urambona nurize ko nta mugabo turarana cyangwa se nta mugore turarana nabuzwa n'iki kwitaba telefone unaniwe musinzira uruhuka nabyo kunanirwa iyi si tuzaranirwa tuzaruhuka twapfuye badushyinguye nibwo niwo musoko kuruhuka ubu ntago waruhuka gute ubizi neza ko ari umuntu ugiye guhibumbe 20 ntarya nese ngiye ko ntarifata ku mavuta
buriya reka tugane ku musozo w'ikiganiro ni muri DJ Brian Store Limited. Urabona ko twashyizeho bana kugira ngo murebe n'izindi informations. Hari ibinyobwa by'amoko yose, ntabwo ari inzoga gusa. Muri kubona aho twicaye muri quartier irimo inzoga, hari amata, hari drinks zirimo amajuice n'ibindi, hari n'izindi ziri non alcoholic, n'amazi arahari, hari za buri kimwe cyose, hari n'ibiribwa by'ingeri zose. Ibingibi ni biraha, ibindi nabyo biba bibitse kugira ngo kuko ntabwo byose byakwirwa hano. Kubona bihari savon liquide, gukaraba, byose birahari muri DJ Brian Store Limited. Kandi mukomeze kumushyigikira birose cyane kuri za social media platforms zose amaze kubaha. DJ Brian turagushimiye cyane. Mwokabyaramwe namwe Imana ibaho umugisha, mwokabyaramwe nge nta muntu rwose ungaburira nungaburiye. Nyine ubwo ngubwo n'ubyuwo munsi ngiye rwose mubabare mujye mundemera muhahe, mujye mundemera mwabantu ngo dore ngiye nijya byamvurnye sibyo mwingereranya nafata ku mavuta w'ingagari ndabinginze mukabya ndabinginze pe mumfaje yego DJ Brian Imana ngo umugisha kandi namwe Imana ibahezagire amen amen. Cheetah Magic.